niwa pesano bevone neta. Hallelujah. Solemone donebo vayasika. Tapefone menias. Halawato pele sika nedaya. Umba yesaje kugirira neza uyu muntu. La we donne chance. Alibo deja si de bonne fore bonne wanetaya. Le bonne niwai. Jamangi bovi niwa. Jo la maka tope nisa. Bekama nine donne. Yesarangi jabagirira icyizere. Umva umuntu Imana yagiriye icyizere. Ni mara beni watuka ya benesanse. Nyemerera umfashe dusenga n'Imana. Maria mavali niwa. Turagushimye. Taiva pezile monetaya. Mugari misi igwa y'abagenzi. Lemeni zone meni sansi. Tukaba tuhagaze mu zahanuwe. La baba side bovaya. Ari kuri Imana. Izi migende yacu n'imivugire yacu. Ire boveniniwa. Taya bone sanseremo. Ramani niwo done shando. Rabi fore saivi. Taya kutaya bini. Ramani niwa netaya. Niwewe mani vuga. Kandi ugasoza. Inavuga nanutase. Amatwi ya buri wese. Tulamaya kuwa. Ngumuntu wese yongera furi imyambaro ye. Tinamo side bovaya. Kuko imvura iguye inyagira igisanze. Ropa yasika enemora. Tayabove niniwa. Kandi meni niwe daya. Kandi amasuri yatanze atemba nibyasanze. Topesa ngo ribe control. La maki ya bone sanse. Banu yamure ramani foene daya. Ramani kotaya bini. Hadojemo saivo etaya. Ramani niwe letaya. La beni sanse. Kukuri Imana inyuze kuri mwezi. Ramba veni niwa. Kandi nawe uzavuga ngo ntabwo numvishije. Kuko ageze mu kabari uravuga. Ugeze mu masoko uravuga. Ugeze mu biterane uravuga. Ugeze mu nsengero uravuga. Labini wantaya zoneta. Na utakuzi. Lambeni niwa enedaya. Bantu bose bazi imirimo yawe n'imikorere yawe. Tari zone melifo. Kandi muba yazihize la bifo enedaya. Zitani biriho. Tesha ya bini fo enedrayi. Tulabaya sanseremora. La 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 sidone. Tapi fore saibini. Tula la babaya sika. Tula la meni niwe. Hato pesa no kido neva. Ala la bebezi do kebo. Juru kama siwe. Bomba sidone. Tula la bilifo. Kandi yuditira bari maso. La pifore saibini. Tula shano ne controle. La beni sanse ne mora. Tula kude bovaya. Kukuri Imana ivugana n'abari munewa tidone. Abakomeye n'aboroheje. Abari bovaya kandi amenya amazina. Tamiko tayasika. Kukuri Imana izi buri muntu wese. Ukamenya umenya urushishi munsi y'urutare rw'umukara. Abifo enemora mwijoro ry'umukara. Remeni niwe nedaya. Niyo mpamvu nabwisho nabwugamo namata yawi zolebova bomasiwa ekemeke dolebova nabwungiro kuko mu mwobo ugerayo. Hirya y'imipaka ugerayo. Hagati mu gihugu urahagera. Kaya saibone tango. Na hanu na hamwe. Utalabi foresanse. Utabasha kugera. Kukuri Imana la lasika.
ihagaze mu mpande enye zigose isi yose. Tope fore sayibini, ureba ibiriho ukamenya n'ibiriho, ukamenya abakomeye n'aboroheje. Labido jemositaya lambakito nevomeni, kandi ukabura Imana libova yasanze izayinyanye buri muntu wese kugira ngo imuyobore. Uri maso labini ila baba yasiwe done kamenye bomesa ya baba bomba sidone shando. Uri Imana izavuza ukwezi uzarasa ukwezi kuba maso la bifo iremora. Turagushimiye kubyumvishije kandi tugushimiye kuje gukorana n'abari maso. Shalom shalom. Mana y'ibiriho y'abakomeye n'aboroheje, abagenda mu birere n'abagenda hasi ku butaka. Libo venesanse, Imana y'ababa mu kabari, Imana y'ababa mu masoko, Imana y'ababa mu reba yasika y'abari hirya. Libo venesanse done, Imana y'abari rabini controle tupeshando donewa. Imana y'abari hirya kure na hafi mu bihugu bigiye bitandukanye, mipaka itandukanye. Imana izimigabane y'ibihugu, Imana imenya byose. Turagushimiye, reka iri jambo risoze icyo ritumye mu mitima y'abakumva yose mu izina rya Yesu. Amen amen. Murakoze. Mubiri twigire mu mwuka, iraha nimugerayo muyitubarize. Iraha yewe ndayumva we, ubyina neza yewe kwase bukwe. Abakwera mbone muze dukweremo, bamwe mwayibonye ngo bikomeye, abandi muyibonera no ku maseta, bamwe mwayiboneye no mu bitaro, bamwe mwayiboneye no mu mara, kandi n'uyu mwaka turacyayibona. Mucurire yemwe babyeyi mwe, mucurire namwe basore mwe, mucurire namwe bagabo mwe, bamwe twayibonye ngo bikomeye, kandi n'uyu munsi turacyayibona. Iraha ndayumva yewe n'intwari we, iyumvire mwe basenga mwe. Alleluia, alleluia, amin, alleluia, alleluia. Umva Imana. Uburyo twagiye tuyibona, babandi bahuye na Yesu mbasha baragaruka baramubamba, baragaruka baramubamba. Aba yahaye urubyaro baramubamba, aba yahaye akazi baramubamba, aba yahaye amazu baramubamba, aba yamitse baramubamba, abatari bafite agaciro bagawa baramubamba. Lambenge zone nema tubeje moside kobene sanse nomeja moside bovaya. Haleluya. Barangije baramubamba. Le donne shando kito pevone sanse. Buryo bamubabzamo. Yesu ni muzima, Imana iracyakora. Bamaze kumubamba haza kuza, bamaze kumubamba atubwo bakizaga abandi, ko niko bajya bakubwira di, tubwo bakizaga abandi, wakuye abantu mu buzima bubi, ubwo bakizaga abandi, noneho nawe ngere wikize. Ngo Yesu arangije arabarika ko agombaga gukora icyamuzanye. Kuba yarabambwe suko, alleluya, suko kwikiza byari bimunaniye, ariko mwongera mutekereze ko ari cyari cyaramuzanye. Yagombaga kuzuza inshingano zamuzanye. Zamuzanye. Mva Yesu ni Yesu wacu. Bamaze kumubamba ari kumwe w'intwari avamo. Umwe n'umwe w'intwari burya ushobora kubwiriza igiterane cy'abantu 1000
cyangwa ukabwiriza igiterane cy'abantu 500 cyangwa ukabwiriza igiterane cy'ibihumbi 10, mu bihumbi 10 hakavamo abantu 10 cyangwa abantu 5 bagafata umwanzuro bakavuga ati ariko rero nugera mu bwami bwawe unyibuke, nugera mu bwami bwawe unyibuke. Yesu amwitegereje adereba ni muwe, Yesu areba ni muwe. Yesu ntabwo ari umuntu uvinyama n'amaraso. Haleluya. Yesu ntabwo ari umuntu uvinyama n'amaraso, areba ni muwe. Beni janode mababa pefogezone da binifo, areba ni muwe, maze kureba ni muwe. Turashimira Yesu ko atareba nk'abantu. Arangije aramwitegereza toke, humura mu kanya gato turaba turi kumwe muri paradiso, ntugire ikibazo. Nubwo umugome yari yarishe, yari yarasambanye, yari yaribye, yari yararoze, yari yarakoze ibibi byose bishoboka, umva impuhwe za Yesu. Mu kanya gato turaba turi kumwe muri paradiso, abagendanye na Yesu. Ku munota fata umwanzuro wowe umaje kumvira ijambo. Yesu amaje kubireba ati humura ndi kumwe nawe. Yesu ajya atanga ubuzima akabuhereza abapfuye bahagaze. Yesu ajya atanga ubuzima akabuhereza ababyumva. Wowe uneze amatwi tuganira, Imana irimo ivugana nawe aya magambo. Garuka ku musaraba, garuka ku musaraba, ongera ugaruke hehe? Ku musaraba. Numara kugaruka ku musaraba, Yesu arakora ibye. Pafonabaya hitota. Yesu ashaka kwagurira ubwami muri wowe. Tugendane neza nshuti zanjye, munyumvire. Wowe uneze amatwi uri mu bihugu bigiye bitandukanye, wowe ubyumva neza. Yesu ashaka kugaruka ku musaraba. Maraya majoro, ariko nubwo ari amajoro birakomeye, uranezerewe. Yesu ntabwo atinya amanyenyeri. Pafa nitaya byoneshando. Yesu ntabwo atinya icyubahiro urimo, urwego rwose urimo, urwego urimo rukwemerera gukorera Yesu wakuvanye iri inyuma nawe simbabwira. Yesu natinya imodoka yawe ugendamo nziza, ariko mwana ndanezerewe. Yesu natinya icyubahiro cyose waba uhagazemo. Yesu natinya amasasu, kandi Yesu natinya amasura, kandi Yesu rabini obekizoneta ndojemo siwe bova. Natinya uburebure bwawe, natinya ubugufi bwawe. Uri igikara nagutinya, ubyibushye nagutinya, uri inzobe nagutinya, ufashe imibiri yombi nagutinya. Ahubwo arimo kubwira ngo garuka ku musaraba. Mubo yapfiriye abasirikare barimo, mubo yapfiriye tutagize n'ibyo turebaho, mubo yapfiriye. Urwego rwose waba urimo muri babandi, muri babandi kuri wa musaraba. Niyo mpamvu ndi kukubwira ngo ngera ugaruke hehe? Ku musaraba. Icyubahiro waba uhagazemo cyose Yesu nagitinya. Mani obekamba hasha modone Zola Amerikamba sidebo paya wezone. Yesu ntabwo atinya. Waba uri ku mupaka ntiyagutinya, waba uri mu bihugu bikomakomeye ntiyagutinya,
wabura uhereye muri Afurika nagutinya, ahubwo kugira ngo akugirire nawe wumva wa mugabo icyo tumukundira. Tugarutse kuri uyu mugabo Yesu, ngenda mwemera, nutamwemera bo kumwemera barahari. Bamwe yagiriye neza, baravuga ati turagushimiye, bahora bavuga bayamanitse. Iyo binjiye mu gitabo bamara gusoma yuko Yesu ubundi kugira ngo aze kudupfira, bagiye kugira ngo baze muri icyo gitabo ngo mu bizima no mu bamarayika habura uwafata uwo muzingo w'icyo gitabo. Ariko Yesu arangije arabyitegereza, aleluya, amaze kubyitegereza afata cya gitabo cy'umubabaro afata cya gitabo cy'umubabaro nuza afata cya gitabo cy'umubabaro, kimwe kirimo urupfu, kimwe kirimo gutukwa, kimwe kirimo kwangwa, kimwe kirimo gusuzugurwa, kimwe kirimo lamenibanita, kimwe kirimo imishubi, kimwe kirimo imisumari, kimwe kirimo n'awazoneta yarimo venesanse. Ariko Mana muze dufashwe, niwe wagifashe abakinjiyemo. Nagira ngo mubwire ko rero nta rwego yagera yagutinya. Ndagira ngo mubwire ko uko waba umeze kose, ibyubahiro byose muhagazemo, ntabwo yabatinya. Ibyo yatinyutse birenze uko mubitekereza mwebwe. Rero twari turimo tuganira ku ijambo. Yesu arimo arakubwira ngo lawita meni obeni sasa, garuka ku musaraba. Yenda uvuga ati Mana nakoze ibyaha ariko mbabarire. Tugiye gusenga Imana, mwihangane mumfashe dusenga Imana, ariko mwebwe munyumvishije. Haleluya, haleluya. Imana ibagirire neza. Bishe zire bone taya bini wetu ngangwa bemeni taya bambaside watu bekizane mora. Tugiye gusenga n'Imana. Waba witekerejeho neza, fatanya nanjye gusenga. Waba witekerejeho neza, fatanya nanjye gusengera muri iri jambo. Iri jambo tugiye kurisengeramo wawe, ubu umwanya wo kubaha Imana, ndetse ubu umwanya wo kugira ngo Imana ize mbere mu byawe. Imana ishimwe. Nyamara Yesu arangije akora icyo yaragombaga gukora. Amaze kugikora abantu ntibabyemera, abagendanye nawe barangije bibagirwa imirimo n'ibitangaza yakoranye nabo bagendana nabo. Imana iduhane umugisha, kandi Imana yongere itwambike imbaraga kandi idushyigikire. Turashimira Yesu wageze mu isi, yarangiza akatubambirwa, twebwe tukabamburwa, tukababarirwa ibyaha twakoze. Ariko Imana ishimwe. Wowe uteze amatwi, wowe udukurikiranye, wowe uri muzima, wowe ugifite amatwi yumva, wowe ugifite amaso areba, wowe ugifite amaboko abasha gukora, wowe ugifite amaguru abasha kugenda, wowe ugifite ingingo z'umubiri, ingingo zawe zikora neza, negera amatwi tuganire. Haleluya, haleluya. Henemato panare shawe done. Umva icyo Imana igushaka, iragira ngo yongere ikubwire, wongere ugaruke mu bihe nk'ibyo wahozemo, wongere ugaruke nk'uko watangiye. Imana irongera ikubwira ngo garuka, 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 garuka. Wajyaga wuzura umwuka wera bikemera, wajya kubwiriza bikemera, aleluya. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo ongera ugaruke.
abagendanye na Yesu bagendanye nawe bafite icyo bumva baganira nawe. Imana iduhane umugisha kandi Imana idushyigikire. Uyu Yesu arangije agendana nabo, arangije kugendana nabo, abana nabo bikomeye. Ndagira ngo ngere wibuke aho Yesu yakuvanye, nawe ari ubuzima wavuyemo, ariko ikongera igaruka ikubwira irimo igucaha ati garuka mu nzira nziza, garuka mu nzira nziza. Uyu muririmbyi nagiye mu mwuka aravuga ngo dore ibendera ya Yesu iramanitswe, nk'uyaraje awuru yacu mwatabarame, ati yemwe ndaje nimukomere, ko ndi hamwe namwe ninde wabashobora, nubwo intambara itoroshya twe gucogora, umva impundu ziravuze aranesheje, ati yemwe ndaje nimukomere, ko ndi hamwe namwe ninde wabashobora. Haleluya! Umva ukuntu Imana yakunumyeho, wowe uteze amatwi iki kiganiro. Imana iragamba kandi Imana irasohoza, Imana iravuga kandi irasohoza. Umva nawe ikikubwira uyu mwanya. Imana iduhana umugisha, irimo ikubwira ngo ongera ugaruke mu buntu bwawe. Yesu arangije agendana, arangije araza, amaze kuza asanga abantu bari imirambo, amaze gusanga abantu bari imirambo, arangije arabazura, amaze kubazura ahumekera umwuka muri bo, amaze kuhumekera umwuka muri bo baba abantu bazima bakigendana nawe. Haleluya! Umva tugendane, hapefa netayasi anymore. Ndagira ngo nkubwire ijambo rikurikira kandi tugendane neza kandi twumvikane. Nawe Yesu ari mu bo yazuye, nawe uri mu bo yazuye. Yesu arangije araza asanga abantu ari imirambo, harabazura. Hanamata ndole bone sanse. Hari igihe umuntu yibwira ko ari muzima, nyamara ari umurambo. Hari igihe umuntu yibwira ko ari muzima, nyamara ari umurambo. Imana itugirire neza kandi Imana itwambike imbaraga. Yesu arangije asanga abantu barimira, arabazura, amaze kubazura abahumekeramo, barangije baragurukana ubuzima, bamaze kuba bazima, barangije abagirira neza. Haleluya! Cyakora ku buzima bwawe nyemerera aho uherereye hose, waba uri hirya y'ibi, waba uri mu bindi bihugu, waba uri ku mupaka, waba uri mu gihugu, nyemerera twongere tugendane muri uyu mwanya. Wongere wibuka Imana yakuvanye, wongere wibuka Imana yakukuye, Imana yakuvanye mu buzima bubi. Imana irangije irakugirira neza, Imana irangije ikugirira neza, ibirakuzuye, irangije iratangirira gusezeranya. Haleluya! Maze kukuzura, yakuvanye ahantu hakomeye. Haleluya! Turashimira Imana. Aba bantu yazuye nibo bahindukiye, bamaze guhindukira barangije bamuvuga nabi. Haleluya! Ndagira ngo nkubwire ngo ongera wihane, ongera wihane. Wowe wambaye inyama n'amaraso, wowe inyama n'amaraso, amagufwa mu magufwa, imirambo mu mirambo, umukungu gutumuka n'uyorwe. Imana iri kuvugana nawe ngo uhereye none. Imana nishimye. Lemane takutapifa zopa wedone hala wedo jemo elapifo donama ya zonewa. Twumvikane nubwo ibi bintu uri kubiterera ukabitwara uko bidakwiye gutwara, hari igihe wahura, hari igihe kuzahura n'undi muntu umeze nkanjye uzakugora mu binezeza.
umva ko ibintu ari amahoro, umva ko rwose warangije kugera iyo ujya. Ariko ngeweho ndavuga icyo Imana integetse ndi kuri iyi kamera, ni ukugira ngo wunguke aho uri, wumve icyo Imana ikubwira, ubanza urebe ko uburyo wahamagawe aribwo ugihamagarwa, ureke uko yavuganaga nawe ariko ikivugana nawe, twongere tubane muri uyu mwanya. Haleluya! Mana nishimwe, ndagira ngo tuganire gatoya. Perfone menini hala widone baniwo hajule bova. Imana nawe yakugiriye icyizere, irangije kukugirira icyizere, irakwiyegereza. Imaze kukwiyegereza ikuvana mu bibi. Aho nawe niyaba yarakuvanye muri babandi basinaga, niyaba yarakuvanye muri babandi bararaga amashyamba, niyaba yarakuvanye muri babandi batahaga ntibamenye inzira ibayobora ibageza mu rugo. Aleluya! Ni mode yabo bene tano imeni shaibo twomekia baya sa evonedaya. Ndakwinginze wowe uri muri uyu mwanya, Yesu warangije abarabakijije icyo nkundira Yesu nanyuma. Aleluya! Nanyuma bagutegerejeho, nanditse n'abagushakaho. Icyo gushakaho ni ukugira ngo uzaronke ubugingo. Imana iduhane umugisha, Imana itugirire neza. Tavugana n'abantu bayo, cyo tujya dukundira uyu mugabo, avugana n'abo yamenye amazina, yarangiza kuvugana nabo agahita ababwira ngo ndiho. Yabwiye Mose ati genda munsi y'urutare, aho niwe ubasha kubonera, niwe ubasha kumbonera. Aragenda yibera muri ubwo buzima, ariko aguma kuzura umwuka wera. Aleluya! Hari ubundi turashima Yesu watugiriye neza. Reba uburyo wagiriwe icyizere. Imana iduhane umugisha. Hari ahantu utabonanira n'Imana, ukiri mu byaha kubanana n'Imana birakugoye, ugisambana kubanana n'Imana biragoye, ukiba kubanana nayo biragoye, ukigira ishyari kubanana nayo biragoye. Umva umuntu Imana yigaragaza, tangiye ugenda uvuga ati n'umwe mu bahiriwe, iwanjye rwose bimeze neza. Iyo haleluya! Ako ndagira ngo tubane neza muri uyu mwanya. Ngo Yesu barangije, Yesu icyo tumukundira, imbabazi z'umukiza zamuzanye kuncungura, natabitswe n'ibyaha byanjye ankura mwarangiza, natinze cyane kwitaba Yesu wamamagaraga. Hari aleluya! Umva tubane muri uyu mwanya. Yesu acyakora, Yesu acyatabara, abamugana bose aracyabakiza. Ngo Yesu arangije kubagirira icyizere. Umva umuntu Imana yagiriye icyizere, aba mu bihe byo gushaka Imana kandi ikamwiyegereza kandi igakorana nawe. Haleluya! Imana nishimwe. Uyu muntu wagiriwe icyizere n'Imana hita yinjira mu masezerano, mu bihe byiza byo gusenga, akuzura umwuka wera. Akimara kuwuzura, amasezerano yose uko Imana yatanga yakomejwe n'amaraso Mwami wacu Yesu. Si rero isi ntibizavaho, ijuru rikavaho, uwizera azabona ayo masezerano. Nubwo turushywa n'abantu, twizere Imana yacu.
haleluya. Mana nishimwe, umuntu wamaze kuba mise, umuntu wamaze kwihana, umuntu wamaze kwihana yumva ibintu bimurimo neza. Ngira utamina cyane, ngira utamina awoherere kugira ngo amina cyane. Hanyuma tapi for essence nemora, ndanezerewe cyane. Imana ishimwe ngo Yesu agendana n'abantu bazima, amaze kugendana nabo barangije barapfa. Ari igihe umuntu ajya agenda burya yarapfuye kabisa, kagenda warapfuye nta buzima muri wowe. Uzi ko ufite ubuzima, si uko uyobewe ko wapfuye, urabizi neza ko wapfuye. Kuko iyo ukurikiranye uburyo wahamagawe ugahita usanisha n'ibyo ugezeho, nawe icyiciro urimo uhita ukibonamo. Yesu arangije ahamagara abantu ari bazima, arangije abagirira neza. Ndagira ngo wowe uneze amatwi inshuti yanjye, wowe uneze amatwi, wowe turimo kuganira kuri kamera, peni wo tambanga mabi aomeni saibo alabane vaya sidabone shambo. Mani duhane umugisha, turi kubigendanamo neza. Warageze kure, umaze kugera kure, umva uburyo yaguhamagaye. Urabizi ko wahamagawe bikomeye ari urugamba, ariko se wibagiye ko wabyukiraga mu bapfumu saa 9 yavugaga uri kuri miso cyangwa uri kuri gahunda. Haleluya. Waryamaga niwasinziraga, ariko uyu mugabo agira neza. Mujye mureka tumuvugire. Ubundi kuvugira uyu mugabo nibitera nta ngaruka bitera. Ubundi kuvugira uyu mugabo, haleluya, kuvugira uyu mugabo nta gihombo. Yesu arangije afata abanyabyaha aje kubacungura. Bati rero nubwo nje kukugira neza nta nka yawe nyeneye, nubwo nje kugutabara nta sambu yawe nyeneye, nta shyamba ryawe nyeneye, nta binyabiziga byawe nyeneye. Icyo ngushaka ni ubugingo. Umaje kubuhabwa, umaje kumwemerera, umaje kumwumvira, Imana ibabaye. Wasubiye inyuma ariko uzimvu, wasubiye inyuma ariko uzimvugo y'Imana. Wasubiye inyuma ariko uzi uburyo Imana ikora. Wasubiye inyuma ariko urabizi, uzi buryo Imana itabara. Wasubiye inyuma ariko urabizi n'ibihano byayo urabizi, uzi kwihana. Ejo nzamerane bagenzi bitumye umurimo w'Imana upfapfana. Ejo nzamerane bagenzi bitumye umurimo w'Imana upfapfana we. Ejo nzamerane bagenzi bitumye umurimo w'Imana upfapfa. Haleluya. Umva ikintu kimwe wongera kubwirwa: amahoro mu gihe cyayo n'amakuba mu gihe cyayo. Wowe unegeye amatwi, Yesu yagendanye nawe uri mu buzima bubi, arangije aragutabara arakwiyegereza. Peni woze nato daje mosibo, ako tunezererwa Imana. Ndagira ngo ujye unishima nubwo ubizi ko wasubiye inyuma, ariko yakubaba hari yababaje ariko yongeye kugaruka. Mina donesha
yaneze basi ndagira ngo ngere usubire mu bihe uzi ko wajya kugenda wuzuye umunezero ugahita ukubita agatwenge ukiyageza kandi kuko urabizi neza ko wababaye kandi urabizi neza ko wababaye ongera nushaka ukubita agatwenge nubwo hari ibyakubabaje garuka mu mwanya neza yongere ivugane nawe yongere gusezeranya yongere kuzura mu bapfuye mu mirambo Imana duhana umugisha ngo Yesu agendana n'abantu abazura mu mirambo ngo barangije abapfaye kubera Yesu barangije baramubamba umva ijambo nshuti yanjye umwana uherere umva twumvikane aba yagiriye neza ababaye mu buzima bubi abagirira neza arabagabira abatari bafite uburyo abaha uburyo bataragiraga ijambo abaha ijambo la base de connaissance batwumvikane ababyari byaranze biremera iyo byemeye rero bagira ingendo bagenda iyo byemeye bajya bagira ingendo bagenda nawe yasanga burya impamvu kiri mu mwuka w'Imana kivuga ati kabisa ibintu birimo neza wasanga nawe nibimara kwemera uzibagirwa ndagira ngo tuganire ku ijambo abo Yesu yagiriye neza ukivuga ati nza ukiri mu mwanya neza wo gushaka Imana bagendana yagufasha utagira icumbi urara mu biraro abaguhaye icumbi agufata utagira isura abaguhaye isura agufata urinamenyekana abarakumenyekanishije ariko Yesu we umva ijambo agufata uburara wibaza hari ubuzima twagiye tubamo reka tujye tubivuga n'icyo gihe tuba tubone bugira atamena cyane ariko burya tujye tunezererwa nagira wasanga ufite njya mbwira abantu njya nkunda kuvuga ijambo rivuga ngo turacyafite iubangana dufite iubangana ariko burya Yesu agenda ryomora gaceya akaza karyomora dore uburyo ryomora uyitaga amatwi wumve ufite iubangana ukirara mu biraro ufite iubangana ucuruza ku munsi wa mbere mu kwezi kumwe ukaba wafunze iryo ni iubangana mvuga Imana iduhana umugisha ugifite ubangana ugize ngo hari abantu wishingikirijeho ndagira ngo nawe burya hari ukuntu umuntu ajya avuga ati njye mfite umuntu ukomeye aho warangije kwibeshya ukomeye azakwereka ko muri kumwe aho abantu babera abagome nimugera mu kibazo azavuga tumva genda wenyine ariko numara kugera tuzongera tugendane ndabona nakwiriye kugendana nawe ntabwo nkwiriye kugendana nawe ntabwo nkwiriye kugendana nawe ntabwo nkwiriye kugendana nawe ahubwo mva bantu rero habaye Imana iduhana umugisha kurara mu biraro byose si ubangana ufite umuryango ukomeye ufite uwagutabara kuburara ukajya mu kirangiti se byo sibangana ikirangiti ntabwo sinzi abantu bamwe bashobora kuba batabisobanukiwe uko murabyumva mu buriri mu ikuvurure baje kuryama yene baragize n'amahirwe baranayibonye hari abatayigira Haleluya umva Mana duhana umugisha la mani niwa umva Imana ndagira ngo wumve Imana yagukire muri wowe wongere ugaruke ku bihe wabanye n'Imana iduhana umugisha ndanezerewe Imana ishimwe twagiye tuba mu buzima uzi kuryama hasi
bamwe mujya mubona ko bandi ari ababosi ugati ndaryama nubwo ryamye kuri matora ndiyorosa ishuka ariko rata nacyo ukaba wanaryamye neza. Hari igihe umuntu ajya aryama neza nubwo ahura n'ikigeragezo muvugire ngamina cyane ukaba waryamye neza kikaza ariko waryamye neza. Naryamye hasi ndangije nibaza ubwo buzima biranshaka. Hari abantu batajya bagira iyerekwa. Mu kiganiro duherutse gukora reka mbabwire, ari ikiganiro mperutse gukora, hari igihe ugendana n'umuntu uzi ko ari umunyamugisha, ndagira ngo mubwire ngo ukorera Imana kugera ku rwego rwiza, kugera ku rwego igushakaho izakugirira neza. Naryamaga yakumva ikintu kiragushinze ahangaha, kongera ugahindukira ahangaha, ukabyuka ukicara. Kuryamana inzara, tangira kubyuka ukazenguruka, ukajya ukata mu rugo, naba nukata mu gipangu, ugakata mu rugo, ukajya ukatamo, ukarukatamo uzenguruka. Imana hari icyo wambwiye mu masengesho usenga, wajya witegereza neza ugasanga abaho n'atabaho yose warayasenze, ukabura icyo ukora mu buryo bwo kugira ngo ijoro rike ukazenguruka gusa kugira ngo ruke, kuko biba byagoranye. Noneho nubwo buzima burimo, Imana iduhana umugisha kandi twambike imbaraga, ariko turashima Imana. Ndagira ngo tugaruke ku ijambo, ari igihe nzajya mbibabwira gake uko tuzajya tugenda tubana, tuvuge kugira neza kw'Imana, twongere tuyigaruke, twongere tuyivuge. Hari igihe umuntu ayivuga neza, uzi ko hari igihe kuvuga Imana ujya agenda wumva Imana uri kuyivuga ariko ikagenda yagukira muri wowe. Haleluya! Ngo yasangije agendana n'abantu ari imirambo, ariko arangije arabazura. Iryo jambo narivuzeho cyane. Amaje kubazura, ababuze urubyaro abaha urubyaro, ababuze uburyo abaha uburyo, ababuze amazu babamo abaha amazu, abarara mu birara bagirira neza, abadafite uburyo abagirira neza, bamwe barizamaye ibobo. Umva, hari igihe uba wicaye ati njye nicaye mu itaje yanjye kabisa, itaje yanjye kabisa, itaje yanjye nicayemo ni iyanjye. Nyamara uri uwo kubabarirwa, uri umutindi wo kubabarirwa. Shaka Imana, nyamara yicayemo, ariko wibagiwe ko waraye no mu mashyamba usenga. Genda mu modoka yawe. Nigeze rero Imana izambabarindire neza basi, nanjye nzayishimira. Ariko umuntu ari kuri vola agenda akata imodoka ye gake, yongera agenda gake, Imana nkahita batima nanjye uzanyicira umuzima. Burya gutwara imodoka nabyo hari ibintu bundi bijya byicwa, hari ibintu Imana ikora bikica abazimu, aho ukandagiye bakavuga ati dore runaka. Icyo cyonyine cyo kuba hari uko abantu bakuziho, ibyo bikica abadayimoni. Haleluya! Uyikata, ariko ukimara kuyikata ukajya wibagirwa ko waraye amajuru sha, ukibagirwa ko wazamutse n'imisozi, ukibagirwa yuko amazi wayasengeyemo, imvura yarakunyagiye, izuba ryarakwishe. Umva ijambo ndimo ndavuga, babandi bagiye bahura na Yesu, abo bari mu bahuye na Yesu, bahura na Yesu. Hari abahura na Yesu bari mu buzima bw'ihubangana. Sawutawe ubangana nihe, ufite umuryango ukomeye ariko ntawe kwitayeho, ufite umuryango ukomeye ariko ntawe kumva,
ugendana n'abakomeye ariko nawe ukumva. Iryo ryo si ubanga na se. Bwira umuntu atumva ndabona ubuzima bwanze, kakubwira ati rero utari wambwira ikibazo, uwo ni umuntu wahuye na Yesu. Nanjye birangoye. Tugarutse mu mwanya ngo Yesu ahura n'abantu. Wahuye nawe nta buryo aguha impano, wahuye nawe nta buryo aguha ubuzima, wahuye nawe nta buryo akugirira neza, ariko ndagira ngo mbwire inshuti, ongera ugaruke. Yesu arangije arabazura. Abatari bafite urubyaro turugarutseho, abaha urubyaro. Abararaga mu biraro abaha aho barara. Ababuraraga arabagaburira. Abambaraga ubusa arabambika. Aba bose abagendaga n'amaguru, bagendaga hari ukuntu umuntu ajya agenda n'amaguru arimo azamuka ajya gushaka Imana. Abaha kugenda bicaye. Abari barazigiwe mu gihugu, umva guhura na Yesu ukuntu bigira umumaro. Umva ijambo guhura na Yesu. Ariko icyampa nanjye, ariko dushima Imana. N'uwaho tugeze turashima Imana, twahuye nawe no kuba duhumeka umwuka w'abazima. Bari mu gihugu bamaze nk'abizengurukaho, abakurira indege. Abo ni abantu Yesu yagiye ahura nabo. Abagirira neza. Abari barize baraminuje babura akazi. Niba n'ikintu kibabaza ni ukwiga bikugoye, ukarangiza kwiga bikugoye nta kazi, utegereje umwaka wa mbere, utegereje uwa kabiri, 10 kabiguyemo, 13 kabiguyemo, ukajya wibaza isengesho ugomba gusenga bikakuyobera. Nyamara ugahita uhindukira ati ya Mana yarambeshye. Umva Imana meni bova nita mbana meni wode niwe jone maya saibova apaya zone tambikidone. Ndagira ngo tugendane neza nshuti z'umusaraba. Aba basi nzabyicura mbabwiye nibyagiye bihura na Yesu. Uhura na Yesu ntako bisa. Arangije abagirira neza. Abajyaga bakinga buri munsi bacuruza, abaha gucuruza noneho utazongera gukinga. Kugira ngo wongere wibuke aho Imana yakuvanye iriya. Irodobayi. Alleluia.